Caregivers, nizere ko mumeze neza cyane aho muri hose. Nitwa Clarisse Girishya, niba uri mushyashya hano ndabisabye kora subscribe kugira ngo ujye ubana nanjye muri video yose ya uploaded. Tudatinze rero, uyu munsi tujya kuganira kuri topic nziza cyangwa se ku kintu cyiza cyane, aho tugiye kuganira ku buryo wafungamo ibisuko byawe, bya bisuko biba bitangiye gusaza, noneho ukagenda bisa nk'aho ari bishyashya. Uretse ufite ibisuko bitangiye gusaza, kwa kundi biba bimaze iminsi, imisatsi itangiye kugaragara imbere, noneho umuntu agutumiye hanze cyangwa se ugize gahunda yihutirwa, cya gihe utarabona umwanya wo kuba wajya muri salon cyangwa se ngo ugire ikindi kintu ukora ku bisuko byawe, ngiye kukwereka uburyo bwihuta wafungamo ibisuko byawe ukagenda usa neza bitagusabye ko ujya muri salon. Ni uburyo bworoshye, bwihuta kandi bunogeye ijisho, so ntucikwe. Nk'uko murimo kubibona, murabona ko ibisuko byacu bifite imisatsi myinshi cyane imbere, ya misatsi uba urimo gukoramo baby hair ukabona ko bitagikunda neza. So njya kukwereka rero ukuntu wafunga noneho ya misatsi yose ukayikavaringa, ibisuko byawe bikagaragara neza cyane. Ikintu uri bukore hano, urafunga chignon. Chignon ntabwo turi buyifunge muri iyi videwo, hano namaze kuyifunga. So noneho urakuramo udusuko tw'inyuma, urugero wakuramo nk'udusuko 12 cyangwa se 10 nk'uko murimo kubibona. Nyuma yo gukuramo twa dusuko tw'inyuma, uratugabanyamo ibice bibiri, ni ukuvuga ngo hepfo ushyireho, urugero niba wari wafashe udusuko 12, hepfo urashyiraho dutandatu no ku gice cyo ruguru dutandatu. Noneho numara kugabanyamo ibice bibiri, urafata igice cy'epfo n'icyo ruguru use nk'utega, uku tubigenza urimo gutega bisanzwe, noneho ubihurize hano imbere nk'uko murimo kubibona. Noneho numara kubihuza mu buryo busa nk'aho dushaka gukora fashion kugira ngo birusheho kugaragara neza, ni byiza ko wabinyuranyamo kugira ngo birusheho kugaragara neza. Urabona uhise umanura nta kandi kantu ushyizeho, ntabwo byaza kuba bisa neza cyane. Niyo mpamvu nahisemo kubinyuranya, kamwe kagaca inyuma y'akandi kugira ngo birusheho kuduha isura nziza. Nyuma rero yo gusa nk'ubinyuranye imbere, urongera ubisubize inyuma, noneho ujye gufungira inyuma bisanzwe kugira ngo bitaza kuba bigaragara imbere cyane ukuntu wagiye ubifunga. Noneho ugende uringaniza neza aho bitaringaniye, cyangwa se aho imisatsi yaba isa nkaho iri kugaragara cyangwa se igiye kurenga ku bisuko. Noneho wongere ufungire inyuma kugira ngo na hahandi wakuye imisatsi hareke kuba harimo kugaragara cyane. Noneho uraza gukora akantu gasa nk'ipfundo, upfundike kugira ngo bya bisuko byawe bibe bikomeye, ku buryo utagira nka accident noneho bikaza guhambuka cyangwa se bikaza kugusebya, niko navuga, kuko tuvuge uri mu muhanda, biramutse byihambuye byagaragara nabi. So niyo mpamvu rero ari byiza ko wakora akantu gasa nk'agapfundo, noneho kugira ngo birusheho kugaragara neza. Ahangaha byaba byiza uhise utangira kubohamo akandi kantu gasa nk'agatuta kugira ngo n'ubundi bitaza kwihambura uko byiboneye, bitaza kuba byaguteza abantu igihe waba wibereye muri gahunda zawe. Ahangaha rero ni ukuboha igituta bisanzwe, njye naboshye ikinyabutatu, ubishaka waboha n'ikinyabubiri, ariko ikinyabutatu nicyo kiba gikomeye cyane gusumba ikinyabubiri. Hano uraboha nk'uko murimo kubibona, ugeze aho igisuko cyawe gisoreje. Noneho aka gasuko tuboshye ni byiza ko kajya imbere y'ibisuko bindi, kakaba katagaragara inyuma cyane. Urakora uko ushoboye ugashyiremo imbere, ibindi bisuko bigatwikira. Ubu rero bisa nkaho turangije, murabona ko igifungo cyacu kimeze neza cyane, style yacu iri, navuga ngo imeze mwa, mbese imeze neza cyane. Ahangaha urakomeza kugenda ukoraho uringaniza neza, nawe wareba muri miroir ukajya ureba aho bimeze neza cyangwa aho byaba bitaringaniye neza ukabiringaniza. Byose rero tubirangije, murabona ko ni umuti gufunga gutya, ni umuti wa mbere ubaho, nicyo kintu cyagutabara cya gihe udafite umwanya wo kujya muri salo cyangwa se udafite n'amafaranga, ukaba ukeneye kujya ahantu bigutunguye cyangwa se utiteguye. Wafunga gutya ukaba wagenda usa neza, ntihagire umuntu wibaza, ntihagire umuntu ukwibazaho, ntihagire umuntu wibaza ukuntu usa aho hantu. So murabona ko ari byiza cyane rero, nawe wabigerageza ukaba wavumbura n'izindi style nyinshi cyane zitari uko wakoresha imisatsi y'inyuma, ushobora no kuba wakoresha iy'imbere, nawe wavumbura iyawe. Reka tuzabonane muri video y'ubutaha, ndabakunda cyane, bye.